Ori mosataya baba. Father, we thank you, Jesus. Hallelujah. Urakwiriye gushimwa. Cyubahiro ni cyawe Mana. Reka dukomere Imana yacu amashyi menshi. Turakwihaye Mana, turakwihaye Mwami Yesu. Ngwino abari wowe ugaragara uyu mugoroba Mana, ngwino abari uboneka mu bibazo byacu, ngwino ugaragare kuri muntu wese, ngwino buri muntu wese ahure nawe Mana. Ni wowe ureba mu mitima ukareba ibirahiherereye, ni wowe umenya ibiri ndani Mwami. Nge sinabimenya n'undi ntiyamenya ibyanjye, ariko ngo ni wowe ujya ugenzura ibiri ndani Mwami, ukamenya ibyo dutekereza, ibyo twibwira, ibyo tugambirira, ndetse ngo hari n'ibyo ujya ugamburura mu mitima yacu. Nyemerera usuzumwe buri mwe wese Mwami, uko agukeneye akubone, uko akwifuza kubone, uko agushaka kubone Mwami. Ugaragara uyu mugoroba, uboneke nk'Imana mu buzima bwacu Papa. Reka twongere Imana yacu amashyi menshi mu izina rya Yesu, amashyi menshi kandi amashyi menshi cyane. Reka dukomere umwuka w'Imana amashyi menshi. Oh haleluya, oh haleluya. Yikomera amashyi wagurutse ku maguru yawe, haguruka ku maguru yikomera amashyi menshi. Imana ikaze, akira umwuka w'Imana, akira kubaho kw'Imana, akira ubwiza bw'Imana, akira kugendererwa n'Imana, akira gusurwa n'Imana, akira. Haleluya, yes. Reka duhe Imana yacu icyubahiro. Zamura amaboko yawe gusa. Ore mosataya mama. Ongera uzamura Imana yawe icyubahiro. Oh haleluya. Akira uwo mwuka w'Imana mu buzima bwawe, akira kubaho kw'Imana uyu mugoroba ku buzima bwawe, akira gukorana n'Imana aka kanya ku buzima bwawe, akira igitangaza cy'Imana mu buzima bwawe, akira mwuka wera nasabane nawe aka kanya, akore ku marangamutima yawe, niyinjira akore kuri cya kibazo, niyinjira akore mu biri bibi imbere. Niwe wagusuzuma, niwe uzi aho urara naho wirirwa, niwe uzi ibyo urwana nabyo, niwe uzi ibyo uhora ukirana nabyo, niwe uzi inzira zawe, ni nawe umenya ngo imigambi yawe niwe ubizi. Uyu mugoroba yiteguye kuganira nawe, kandi uyu mugoroba yiteguye guhura nawe. Uyu mugoroba hari icyo yagambiriye mu buzima bwawe, hari icyo ashaka gusohoza, hari icyo ashaka gukora. Nyemerera umutima wawe wegurira Imana, ibitekerezo byawe byegurira Imana, ubwenge bwawe bwegurira Imana. Kuraho kurangazwa, wirangaza umutima wawe, wirangaza ubwenge bwawe, amaso yawe y'ibindi byose natekereza Uwiteka uyu mwanya. Oh haleluya. Asante Yesu. Father, we thank you Jesus. Urakoze mwuka wera w'Imana. Reka twongere amashyi Imana yacu twicara mu izina rya Yesu. Yicariye ku maguru yawe, Imana iguha umugisha. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusaba abantu bicaye hirya begerane. Teraniro nk'iri rya nimugoroba, twegerane neza rwose. N'abari inyuma bigira imbere. Imana ibaha umugisha. Ndacishwa bugufi cyane imbere y'Imana n'imbere y'abakozi b'Imana. Turi kumwe hano. Ndashima Imana ko natewe iteka uyu mugoroba wo guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana. Amen. Niteka natewe cyane n'ubuntu nagiriwe bwo guhagarara imbere yanyu, bwo guhagarara nkahamya Imana, nkavuga kugira neza kw'Imana. Ntago nayibona nk'ibintu bisanzwe, nta nubwo nabona ko oya, ahubwo nshimye Imana kandi nshimye n'Imana
yabashe gukorera mu bakozi b'Imana, umuyobozi w'iri torero, umushumba Rose ndetse n'abandi bose bakorana umurimo w'Imana. Imana ibaha umugisha. Imana iguha umugisha. Nanone ntago nawe byubahuka ngo numve ko kuba tuziranye, kuba turi inshuti, kuba duhurira mu murimo w'Imana utandukanye ngo numve ko ariyo mpamvu yatumye nshobora gukandagira hano. Oya, ndashima Imana ko yavuganye nawe, ndashima Imana ko iyo favor nayigize, kandi ndashima Imana ko nagira umugisha imbere yawe. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha cyane. Iminsi nzabana namwe, ndashima Imana ko ndi hano kubera umugambi w'Imana. Ndi hano kubera umugambi w'Imana. Wari uzi ko nawe uri hano kubera umugambi w'Imana? Ntabwo ushobora wowe ubwawe ku giti cyawe kwiyemeza mu mutima wawe ngo uhaguruke mu rugo rwawe cyangwa se uve mu byo wari urimo uvuga uti neye intambwe nazamutse ngiye gusenga. Wari uzi ko utabyishobotse icyo kintu? Reka nkubwire, nubwo wakora ibintu bisa biti, wowe ntabwo ushobora kwiyemeza, nta nubwo wabigeraho kugira ngo ubigambirire unabitekereze uvuga uti ngiye gusenga ndetse ibintu byose nirengagije ibintu byose, ngiye mu nzu y'Imana, ngiye gushaka Imana, ngiye guhura nayo, ngiye gusenga. Wari uzi icyo kintu kigusunika? Wari uzi icyo kintu kikubwira ngo haguruka ugende? Nujye gusura inshuti zawe, nujye mu bavandimwe, ntuve mu kazi ngo utahe ujye mu bana bawe. Niba uri umudamu ufite umugabo uvuga uti kanjye gufata neza umugabo wanjye, reka njye gufata umugore wanjye neza, reka njye mu miryango kanjye, ariko kumva hari ijwi ryabyiganye n'ibyo bintu byose, ryabyiganye n'abana baguhamagara, ryabyiganye n'umugabo n'umugore, ryabyiganye na bizinesi, ryabyiganye n'ibitekerezo byinshi, ryabyiganye n'ibibazo bikubyiganiramo, ariko rirabyigana, rirasunika, riravuga ngo genda uhura no kubaho kw'Imana. Oh haleluya! Ntabwo wakwishoboza kwinjira hano hantu, ahubwo dushobozwa n'imbaraga za Kristo gusa. Haleluya! Dusuhuza kubaho kw'Imana. Yesu ashimwe. Ntabwo bishoboka niyo waba ukiranuka gutse, niyo waba uri umunyamwumva, uri umunyamasengesho wiyiriza ku manywa na nijoro, hari ibikubwira ngo ariko biturajyahe, hari ikikubwira ngo gusenga ntabwo ari cyo cya mbere, hari ibikubwira ngo kujya mu nzu y'Imana ntabwo ari byo washira imbere, ahubwo dore ikigomba kujya mbere ngiki. Haleluya! Ndashima Imana wowe wabyiganye ukinjira hano hantu. Ni ukuri ndakurahiye uko winjiye si kuri bugende. Ntabwo uko winjiye mu nzu y'Imana si kuri butahe. Nimba winjiye hano umutima wababaye, urasohoka unezerewe. Nimba winjiye hano hari ikintu kikubuza amahoro, ni ukuri wagisiga hano ugende umeze neza. Oh haleluya! Hey! Ariko se twongere kandi, hey! Hey! Haleluya! Nakubwiye ngo ntabwo uri busohoka uko waje, kereka nimba Imana dusenga cyangwa se imbaraga z'Imana zidakorera mu nzu y'Imana, kereka nimba ijwi ry'Imana atari ryo ryavuganye nawe ngo jya gusenga, kereka nimba kubaho kw'Imana kutagusuriye ahantu wari uri kukubwira ngo uyu munsi hari uguterana kwera, kereka nimba hari abadayimoni bandi bakubwiye ngo hari icyakuzanye, ariko nimba hari ijwi ry'Imana bavuganye naryo, nimba wahuye no kubaho kw'Imana, nimba hari imbaraga z'Imana zagusunitse, hari icyo uri butahane, hari ukubaho kw'Imana uri buhure nako. Haleluya! Hey! Yesu ashimwe. Ndashima Imana rero uyu mugoroba ko nanjye ndahakwiriye. Reka nkubwire, uri mu mwanya mwiza kandi uri mu gihe cyiza kandi uri ahantu hakwiriye. Uraho Imana yifuza kugomba kuba, uraho Imana ishaka kugomba kuba uyu mugoroba. Nta kindi kintu Imana yifuza mu buzima bwacu, Imana irashaka kubona turi mu kubaho kwayo gusa. Haleluya!
Imana irashaka kubona umukobwa w'iki ari mu kubaho kw'Imana atabyigana n'iby'isi. Irashaka kubona umupapa mwiza umeze neza wambara akaberwa ufite umugore n'abana udashonje udasabiriza yambaye ikote ryambaye ipantaro yakenyeye neza yafunze umukandara yambaye inkweto nziza afite fresheri afite Bibiliya ngo ngiye gushaka Imana ngiye gusenga. Atahagizwa n'akabari, atahagizwa n'ubusinzi, atahagizwa n'ubusambanyi, ahubwo yahagizwa no kubaho kw'iki kw'Imana. Hey! Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Abo ni wana Imana yifuza muri icyo gihe. Iki ni cyo gihe cy'iki cyo kugira ngo Imana ihure na bene abo ngabo. Kuko reka nkubwe niba amaso yarimo kwitegereza, ndakwinyize witegereze ibihe biriho. Witegereze muri iyi minsi ibihe biriho. Turi mu bihe by'ibimenabere birimo gusubiza abantu inyuma, birimo biracogoza abantu. Ibihe birimo biracogoza abantu gusenga. Ibihe birimo biracogoza abantu guhura n'Imana. Ibihe birimo biratuma abantu batinjira mu mugambi w'Imana, batinjira aho Imana yavuganye nabo, batinjira aho Imana ibafuza. Ibihe birimo biradusubiza inyuma, biratuzanira ibindi bituma tuba mu kubaho kw'Imana. Sinzi nimba amaso yarimo kugitegereza, ariko reka nkubwire byigana n'ibi bihe biriho ubirisha imbaraga. Haleluya. Imana ikugwiriza imbaraga z'umutima. Ndongeye nsubiyamo ngo Imana usenga niba ari Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, akaba ari Imana yo mu ijuru dukorera, ikugwiriza imbaraga z'umutima muri ibi bihe bikomeye. Udafite imbaraga z'umutima wa musore we guhagarara hano birakomeye. Udafite imbaraga z'umutima kuba mu murimo w'Imana ntago byakunda. Udafite imbaraga z'umutima kwiyemeza gusenga, kwiyemeza guterana, kwiyemeza kujya mu nshingano z'umurimo w'Imana ntago wabishobora. Ariko Imana ikugwiriza iki? Imbaraga z'umutima. Imbaraga z'umutima. Burya ikintu cyose gikorwa n'iki? N'umutima. Nubona utashoboye gukora ikintu uzamenye ko umutima utagitekerejeho. Ariko Imana iguha imbaraga z'umutima ntago ucogozwa n'ibihe biriho. Ntago ubura umwanya wo guterana, ntago ubura umwanya wo gusenga, ntago ubura umwanya wo gushaka Imana uri mu gihe gikomeye, ntago ubura umwanya wo gusabana n'Imana. Ahubwo ibihe byose, iminsi yose mu mibereho yawe uba wumva Imana ari igomba kubibere. Haleluya. Tuzamura ukubaho kw'Imana. Hey! Yesu ashimwe cyane. Mureke twinjire mu ijambo ry'Imana. Ndasaba umusomyi mwiza mfashe. Yewe nkunda umuntu ufasha ansomera tukabigendanamo neza. Tugiye kujya mu gitabo. Ijambo tugiye kwiga sinzi abantu ku cyumweru. Nabaye nkaho ndivugaho gato. Numvisha umwuka w'Imana ambwira ngo ndivuge. Haleluya. Haleluya. Gira mwene so ngo Imana igiye gutegeka igihe cyawe. Ariko bivuge. Ese waruzi uwo muntu kwegereye ko ari Imana? Ongera umubwira ngo Imana igutegekeye igihe. Amen. Ongera uhindukire umurebe umubwire ngo Uwiteka agutegekeye igihe. Hindukira mugenzi wawe umubwire ngo uyu mugoroba Uwiteka agutegekeye igihe cyari imbere yawe, cyabyiganaga nawe, cyagucogozaga. Uyu mugoroba Imana igutegekeye igihe. Wowe ntabwo wagishobora kubyigana nacyo, ntabwo wagitegeka ngo kiveho, ariko imbaraga z'Imana zijya zitegeka igihe cy'umuntu kikavaho. Haleluya. Hey! Ongera umubwire ngo Uwiteka Imana ukorera waje gushaka uyu mugoroba itegetse igihe ku buzima bwawe. Imana yahagaze
yahagaze kumva nkubwira, Imana yahagaze ku Bayisiraheli bari mu bihe bikomeye, bari mu bihe by'uburetwa, bari mu bihe byo kubabazwa, bari mu gihe cy'agasuzuguro, bari mu gihe cyo gukoreshwa iby'uburetwa, ariko Uwiteka byitegereza ari mu ijuru abona ko igihe cyo gutwetwa kirangiye ku buzima bwabo, arirahira aravuga ngo umva ngiye gutegeka igihe ku Bisiraheli. Arabirahirira. Haleluya. Vuga ngo iminsi mibi yari bariho ibavaho ibajya ku banzi babo, iminsi yari ku buzima bwabo ibavaho ijya ku banzi babo babarwanyaga. Uyu mugoroba Imana itegeka ibihe bibi bikuriho, Imana itegeka iminsi mibi uyu mugoroba bikugenza. Oh, haleluya. Zamura amaboko. Hey! Yesu ashimwe. Haleluya. Reka twinjire mu kuva ibice 9. Turahera ku murongo. Reka duhere ku murongo wa mbere. Amen. Kuva ibice 9 Yego. dore ku murongo wa mbere, umutwe w'amagambo aravuga ngo icyago cya 5 gitera umuryango. Uwiteka abwira Mose ati, Ego. injira mu nzu ya Efurayimu, Injira mu nzu ya Efurayimu. umubwire uti, Uwiteka Imana y'Abaheburayo, Uwiteka Imana y'Abaheburayo aravuze ngo. Ariko reka maze nkubaze, reka nkubaze, uri Imana y'abandi? Uri iki ubundi? Uri ubwoko buye? Uri umuheburayo? Uri umuheburayo kazi? Uri uwaheye? Umva ukuntu Uwiteka yabwiye Mose. Iramubwira ngo umva Mose we, injira mu nzu ya Faraho, ubwira Faraho ngo rekura ubwo bwoko, urekura abaheburayo banjye bagende bajye kunkorera. Amen. Ndagira ngo uyu mugoroba umbwire, uri umuheburayo? Uri umuheburayo kazi? Uri umuheburayo? Urimo urakorana na Mose cyangwa ufite n'Imana urimo gukeza? Imana igutegekere igihe kikuveho. Uri umuheburayo. Amen. Ongera utangire. Uwiteka abwira Mose ati, Uwiteka abwira Mose ati, injira mu nzu ya Efurayimu, injira mu nzu ya Efurayimu, umubwire uti, Uwiteka Imana y'Abaheburayo, Uwiteka Imana y'Abaheburayo aravuze ngo. iravuze ngo reka ubwoko bwe bugende reka ubwo bwoko bwanjye bugende bumukorere. Komeza. Niwanga kuburekura, kandi niwanga kuburekura, akagumya kubufata, agakomeza kumufata, dore ukuboko k'Uwiteka umva kuri ku mutungo, ukuboko k'Uwiteka kuri ku bitwe, kuri ku matungo yawe, kuri mu bana we yo mu gasozi, kuri ku matungo ye, no ku mafarashi, no ku bye byose, no ku ndogobe, yego, no ku ngamiya, yego, no ku mashyo, yego, no ku mikumbi, yego, mu miryango myinshi cyane yego, izabitera. kandi Uwiteka azarobanura hagati y'amatungo, mwumva aho hantu, kandi Uwiteka azarobanura hagati mu matungo y'Abisiraheli n'amatungo y'Abanyegiputa. Komeza. Ntihazapfa na rimwe, nta kintu na kimwe cyanyu kizigera gipfa mu y'Abisiraheli, nta na kimwe kizigera kibura. Nta mwana wawe uzapfa, nta matungo yanyu azapfa, ntabwo uzapfusha, ntabwo uzapfakara, ntabwo uzahebuka. Oh, haleluya. Aravuga ngo kandi ndarobanura amatungo y'Abanyayisiraheli n'Abanyegiputa. Amen. Uyu mugoroba Uwiteka kurobanura n'Abanyegiputa, agutandukanye n'abanzi bawe, agutandukanye n'abagusekaga, agutandukanye n'ibyajyaga bigushyira hejuru, agutandukanye n'ibyagutsekamiraga, agutandukanye n'ibyagutwazaga ibitugu, agutandukanye, akurobanura mu bandi uyu mugoroba. Amen. Haleluya. Ndavuze ngo akurobanure n'ukuri. Uwiteka turobanura uyu mugoroba, agutandukanye. Mana ishimwe. Amen. Imana ibatandukanye. Komeza nshuti yanjye. Murongo wa 5. Yego.
uwiteka ategeka igihati. ngaho nimutega ongera usubiremo umurongo wa 5. uwiteka ategeka igihati. uwiteka ategeka igihati. ejo niho uwiteka azakora. ejo kuwa 4 niho uwiteka azakora ibyo mu gihugu. nibwo uwiteka azakora ibyo mu rugo rwawe. komeza. bukeye bwaho kandi nibuca mu gitondo uwiteka arabikora. uwiteka urasanga yabikoze. oh haleluya. yesu ashimwe cyane. amen. bukeye bwaho mu gitondo babyutse basanga uwiteka yatetegeye igihe cyari ku buzima bwabo. bukeye bwaho uwiteka asanga yakuyeho ibyabatwazaga urutugu, ibyari uburetwa, ibyabarwanyaga. oh haleluya. haleluya. ejo mu gitondo urasanga imana hari ibyo yakoze. amen. komeza. amatungo yose y'abanyegiputa arapfa. amatungo yose. ariko mu matungo y'abayisiraheli ntihapfa. ariko banza wumve na rimwe. mu byawe byose, mu matungo, mu byo wari ufite, mu byo wari utunze, nta na kimwe uza gusanga cyapfuye. nta na kimwe uza gusanga cyabaye umugoroba. nimba hari n'ubwo wazanye, nimba haje no guhangayika, nimba waje ufite n'igishika, nimba waje uvuga uti noneho ndasanga birangiye, ndasanga abana byagenze gutya, ndasanga reka nkubwire, urasubira mu rugo usanga byose biri ku murongo, urasanga byose uwiteka yabyivanzemo, urasanga icyari cyapfuye cyazutse, urasanga ibitari bifite ishusho bifite ubushusho, urasanga ibitari bifite ubuzima bifite ubuzima. uyu mugoroba uwiteka gutegekeye igihe. haleluya. dusuze ukubaho kw'Imana. oh haleluya. hey yesu ashimwe cyane. amen. haleluya. amen. imana yacu ni imana y'imbaraga, ni imana ishobora byose, ni imana yo kwizerwa. ndagira ngo nkubwire ngo nushaka ube serious kuri iyi Imana ushaka, ndagira ngo nushaka ube serious kuri iyi Imana wamenye ukurikira. haleluya. ni imana irwana n'ibihe biduhagaze imbere, ni imana ikura ibihe. umva, ifata ibihe ikabikuramo igihe. ndavuze ngo ifata igihe cyari ku buzima bwawe, ifata igihe cyakurwanya ikabikuramo igihe. oh haleluya. ni imana ifata ibihe, ibihe by'uburwayi, ibihe by'ubushomeri, ibihe by'intambara, ibihe by'ubukode, ibihe byo gushoberwa, ibihe byo gutarwa, ibihe by'ubupfubyi, ibihe by'inzara, ikabikuramo igihe. oh haleluya. haleluya. hey hey. yesu ashimwe cyane. amen. ni imana ifata ibihe ikabikuramo igihe. yesu ashimwe. amen. imana yafashe ibihe byari ku Bisiraheli. faraho yari yarabagenjeje, yari yarababaye, bari barabaye abakoroni bo muri Egiputa imyaka 100 birirwa bamukorera, abagore n'abagabo n'abana. nk'uwiteka byitegereza ari mu ijuru, imbabazi ziramusaga, agahinda karamusaguka. yibuka isezerano yagiranye na basogokuruza babo, aravuga ngo hari indahiro narahiye yuko ubu bwoko nzabukura muri Egiputa nkabutwara mu gihugu cyabo cy'i Kanani. haleluya. ngo yibuka isezerano yagiranye n'abande n'abasogokuruza babo ba Aburahamu, aravuga igihe kirageze yuko ncugura ubu bwoko, igihe kirageze cy'icyo nirahire ku buzima bwabo ngiye kugikora. nibwo yahamagaye Mose aramubwira ngo ndagutumye kwa Farawo, genda winjira mu rugo rwa Farawo, injira mu nzu ya Farawo, ujye arambwira ngo rekura ubu bwoko, kandi niyibesha kutaburekura. haleluya. ndafata ibyago byari kuri mwebwe mbishire kuri bo. haleluya. haleluya. ntago nzi ibyago ufite, ntago nzi iminsi mibi ufite uyu munsi, ariko birashoboka ko hari iminsi urimo. imana igisorokana mu minsi mibi. haleluya. imana igigaragara mu minsi mibi. iminsi mibi yari yakugeraho, iminsi mibi yari yagusura,
iminsi mibi yari yakugenderera, wari wararana n'iminsi mibi mu buriri, wari wajyana nayo mu kazi, uyambariraho ukayikenyeraho iminsi mibi, uyisigiraho makiyaje, uyambariraho amakanzu meza cyane, ukambara otana ukagenda ukisiga ibintu byose bishoboka, ariko uri mu minsi mibi yagusuye. Uba mu bihe byo kwiyoberanya ariko iminsi mibi ikagusura. Uba mu bihe byo kwijijisha ngo abisi batakubona, abaturanyi batakubona, abavandimwe bawe, abo mwagendanaga, mwasuranaga, mwanganaga, abo mwiganye, mwakoranye mu kazi, ukajijisha ari ukavuga utumva nkubwire nta kintu cyo gikuraho iminsi mibi usibye Uwiteka. Imana igukuraho iminsi mibi. Haleluya. Tugire gutya. Hey! Hey! Imana igutegekera igihe cyari ku buzima bwawe. Itegeka igihe gicogoze, ifata ibihe byakurwanyaga byari bikuremereye. Reka nkubwire, nigize guhura n'igihe kibi, mura n'igihe kibi, mura n'igihe kibi kiransura, kirangenderera, kiransura mu buri narana nacyo, kigira kimbwira ngo rirashiremo, nkarira. Igihe kiransura mbana nacyo, kirambwira ngo ntuzonye no kujya mu bantu. Ubundi urajya mu bantu ujyahe, uriho kujya mu bantu, ntukanaseke. Igihe kiransura kibi, kirambwira ngo n'imyenda myiza yitange. Igihe kiransura kirambwira ubundi wowe uzwi nande, ubundi wowe wajya hehe, usute. Igihe kibi cyagusuye, kinyicaza iwanjye, umwere uransura, kinyicaza iwanjye ndagenda asa nabi, kinyicaza iwanjye mbona nta wunkunda, mbona nta n'umuntu unyitaho, n'abo tuvuka yarafite kandi bahari. Haleluya. Gira gutya. Ariko mu gihe cy'iminsi mibi Imana igira ikikora. Yesu ashimwe. Imana igusure mu gihe cy'iminsi mibi. Ntago nzi iminsi mibi ufite, nta nubwo nzi ibihe bikugenza, sinzi n'igihe gihagaze imbere yawe, ariko Uwiteka Imana ya Aburahamu, Imana dusenga dukorera, Imana nkorera, igutegekera igihe uyu mugoroba. Irwane n'igihe kiguhagaze, ifata ibihe byari imbere yawe bikuremo igihe cyiza. Haleluya. Igihe kijya kigera umuntu akaba mu bihe byiza, umuntu akongera kwishima agaseka. Uwiteka afata ibyago byari ku Banyegiputa, byari ku Banyayisiraheli, ifata ibyago byari ku Banyayisiraheli. Haleluya. Haleluya. Ifata gupfusha kwari kuri bo, ifata ibyago byari ku buzima bwabo, ifata gutsabwa, uburetwa bari bamaze igihe bariho. Haleluya. Inonganya, inkoni za buri munsi, ngo byose irabifata ibishyira ku banzi babo. Imana iraje itegeka igihe ngo bukeye bwaho. Haleluya. Bukeye bwaho ejo kuwa kane ngo Uwiteka arabikora. Bukeye bwaho, reka nkubwire, bukeye bwaho n'ejo kuwa kane, bukeye bwaho ni mu masaha ari imbere, bukeye bwaho ni mu kanya, bukeye bwaho byakubera nonaha, bukeye bwaho byakubera ku munota umwe, bukeye bwaho byakubera amasaha abiri, bukeye bwaho bya muri segonda. Uwiteka aravuga ngo bukeye bwaho arabikora. Bukeye bwaho bwakubera iyi saha, ntutegereze ejo, n'aka kanya bwaba bukeye bwaho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana, ayiwe, Imana yageze mu gihe cyo gukora kwayo. Imana yavuze ngo igihe cyo kugenderera uyu mugore kirageze. Imana yavuze ngo igihe cyo gukora kwanjye kuri uyu mugabo kirageze. Ntabwo irindira ko buca, ntabwo irindira ko bibejo mu gitondo, ntabwo irindira ko biba mu masaha ari imbere, ntabwo irindira ko biba mu isegonda. Ibikora ubu none tunawo, ibikora none hatunawo, ibikora muri aka kanya, ibikora muri uyu munota, ibikora muri iyi segonda. N'aka kanya hari icyo ikoze,
hari ikiremye, hari ikisohoje, hari ikikoze. Oh haleluya! Hey! Yesu ashimwe cyane. Imbaraga z'Imana zirakomeye. N'Imana idakangwa n'umuntu uwo ari we wese, ngo nta n'uwayikoma mu nkokora habe na gatoya. N'Imana yihagije mu mana bwayo, n'Imana ifite imbaraga zihagije. Oh haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Imana wizeye n'Imana idakoze isoni. Nigize kubona Imana inda gukorwa n'isoni. Isoni zageze ku marembo y'urugo rwanjye, zageze mu marembo gutya nzibona, ariko Imana ijya yigezeho isoni. Imana igisunika ikimwaro kikigirayo. Imana ijya yigizaho isoni. Imana ijya yigizaho ikimwaro, igikuraho gukorwa n'isoni, igikuraho kumwara. Imana wakwiciye, Imana wizeye, Imana ukorera, ntago ari Imana ikoze isoni. Ni Imana y'inyembaraga, ni Imana ihambaye, ni Imana isumba byose, ni Imana itegeka bikaba, yavuga bigakomera, ni Imana isezeranya icyo yavuze ikagikora. Yishikameho, mbabarira uyizere. Bakaramata kayo. Yesu ashimwe cyane. Fata Imana uyigira akaramata, izakubahisha no mu minsi Imana izakubahisha. Yesu ashimwe cyane. Ngo waburaye, wabuze ibyo ugaburira abana, wabuze akazi, niki cyaguteye ubwoba? Ni Imana ihindura ibihe, ni Imana itegeka ibihe, ni Imana igenga ibihe, ni Imana iri hejuru y'ibihe. Haleluya. Ni Imana iri hejuru y'iki? Iri hejuru y'ibihe bikurwanya, iri hejuru y'ibihe bikurusha imbaraga, iri hejuru y'ibihe bigusumba. Ni Imana ifata ibiga bikuramo igihe. Icyo gihe Imana ikuremeye uzakinezererwamo, icyo gihe Imana ikuremeye uzakishimiramo, icyo gihe Imana ikuremeye uzakibyariramo abana, uzakiboneramo akazi, uzakiboneramo umugisha, uzagitereramo imbere, uzubaka urugo, uzagera kure, uzakomera. Icyo gihe Imana ikuremeye umugoroba uzakinezererwamo. Haleluya! Hey! Yesu ashimwe. Imana uyu mugoroba ituremera iki? Kandi nirangiza itegeke igihe cyari ku buzima bwacu. Igihe nikigera mumbwire, ya minota mushaka kumagarara mumbwire, ndabibasabye ngewe. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Ni twebwe Bayisiraheli, ni wowe Isiraheli y'uyu munsi. Igihe cyabo cyararangiye. Ayo ni amateka turimo kumva. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Igihe kimwe nabyaye umwana, mfite umwana nabyaye muri corona, avukana ikibazo cy'umutima ufite imyenge ibiri. Avutse yaje nk'ikigeragezo mu rugo rwacu. Sinavuga ko ari ikigeragezo, n'umugisha Imana yaduhaye, ariko ukuvuga ngo yaje mu buzima bw'urugo rwacu, ikintu cyose kirarangira. Kugira ngo nkwereke ko igihe Imana igitegeka igihe ikakihutisha. Iyo ari igihe cyo gukora kw'Imana ku buzima bw'umuntu, Imana ijya yihutisha igihe. Haleluya. Vuga ngo Imana igisunika igihe kikihutisha, kuvuga wowe kikavuga ngo ihute mbabazi ibihe bye, igihe cyo kuva mu bihe kirageze. Yesu ashimwe cyane. Igihe cyatunenze umuzungu turaho, yihamagara umugabo. Igihe kiramubwira ngo hamagara umugabo. Umugabo wanjye yitwa William. Hamagara William. Yitaba telefone, arambwira ngo twiyize gukorana. Undi ati kwibuka twarakoranye. Umugabo wanjye yakoraga ibintu bya tourism by'ubukerarugendo. Ati twarakoranye n'umuryango wanjye wanyuranye, ashyira ibiki n'ibiki byose bigiyemo arabivuga. Undi arambwira ati narakubuze, naranditse ku ma email ibintu byose ntago uvuga ntago usubiza. Vuga ngo igihe cyatumye tutabona nta nubwo twasomaga. Igihe gituma na internet, gituma n'amashuri wize. Vuga ngo n'igihe gisiba n'ubwonko. Gwasa nk'injiji warize. Dufite computer tudashobora kuyijyaho, tutazi ko tuyitunze. Yanditse kuri internet, yanditse ahantu hose. Imyaka iragenda, ibibiri yaratubuze. Vanga igihe cyagituma ibintu byose muri wowe abantu babona kuri inzanga.
kandi ufite ubwenge, wari umugabo ukomeye, bakubonamo ubwenge, babona ko ushoboye, uri umuhanga cyane, warize, uri n'umukozi w'Imana noneho. Ariko vuga ngo igihe kiragera. Muzungu arahamagara arihuta agira ibiki, aramubwira ati umeze ute? Undi ati naho narashatse narabyaye mfite abana 4, mfite n'uri nabyaye umwana wavutse ameze gutya na gutya. Ati yaravuwe. Undi ati reka da ntago turamuvuza ibiki n'ibiki. Aramubwira ati buretse gato. Vuga ngo bure. Igihe kiramubwira ngo buretse ga. Igihe kiramubwira ngo buretse ga. Aramubwira ngo buretse gato. Telefone arayikupa. Undi aravuga ati se ndamenye ibibaye ari biki. Igihe kiramwirukankana. Vuga ngo kiramwiruka. Vuga ngo kiramwirukankana. Kiramubwira ngo genda ufate mu mafaranga yawe ibihumbi 10 by'amadolari. Kiramwirukankana no ku Western Union. Kiramubwira ngo gira umuhamagare. Aravuga ngo yes William, aka kanya ahantu uri haraho wabona Western ukagenda ukabikuza amafaranga nkohereje miliyoni 10, ibihumbi 10 by'amadolari. Cyari igihe gikomeye. Reka mbabwize ukuri bakozi b'Imana, ndabizi ko ndi online mugira ibintu mwe mujye mukata. Nta nubwo twari dufite n'amafaranga n'igiceri cy'ijana byibuze ngo tugure n'irindaza abana barye. Nta nubwo twari dufite n'amafaranga 100. Umugabo yari yabuze n'amafaranga 500 ngo ashyire muri telefone rero umuntu yahamagara. Umukozi wanjye nari mfite arambwira ngo mami ngo muzi ko hari ahantu hepfo y'urugo ibintu muzabikureho pe nubwo barimo kubyumva, bacuruza ibishyimbo bya mituyo. Umukozi wanjye nibyo ni ibihe, byitwa gute, bisa gute? Ati ni 150 kandi 200 biraguha n'amanini. Baguha niki? Ubwo iyo harimo n'amanini biba bihenze, uko arabizana none isosi birimo neza. Iyo azanye 150 biba byumye byikaraga. Bitekerwa he, bigurishirizwa he, biba hehe? Kwibyo bintu nabizi. Arangije aca inyuma aragenda. Bonazanye ibishyimbo, arabiteka neza, afata abana batwara mu cyumba bo bararya. Vuga ngo ba. Reka nkubwire, sinzi igihe ubyigana nacyo, ntago nzi n'igihe kikuremereye ku buzima bwawe, sinzi ibihe bigutwaje ibitugu, sinzi ibyo urwana nabyo, ntago nzi ibiremereye umutima wawe, sinzi ibirwana n'ubuzima bwawe, ntago nzi ibirwana n'urugo rwawe, ntago nzi ibirwana n'abana bawe. Ariko reka nkubwire uyu mugoroba, Imana igitegeka igihe kikavaho. Imana igifata ibika bikuramo igihe cyiza. Uyu munsi sibwo buzima ndimo. Impamvu tuvuga ubuhamya si ukugira ngo tuvuge ko twakennye, si no gusaba, ahubwo tuba tuvuga imirimo y'Imana yagiye ikora. Ese igituma uyu munsi ushobora kugira imbaraga zishaka Imana cyangwa zituma ukunda Imana niki? Ntago ari ibyo izagukorera, ahubwo ikiguha imbaraga n'ibyo yakoze. Haleluya. Ibyo yankoreye bituma ugira ibyiringiro by'ibyo yavuganye nawe kizabisohoza. Ibyo yakoreye mwene so nibyo bigutera gushaka Imana, uvuga uti oya, Imana yakoreye biriya kanaka, ndabizi ko nanjye nzabivamo. Ahari we nibyo arwara nabyo birasa nibyo narindimo. Ariko uva nkubwire, ibyahise biduha imbaraga zo gukomeza guhura n'ibyo Imana itegura ku buzima bwacu. Haleluya. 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 Imana yategetse igihe ku buzima bwanjye. Muzungu aduha amafaranga, vuga ngo ibihumbi 10 by'amadolari. Ariko murayumva? Katwumve ko n'umubare wo washobora kuvuga angahe?
miliyoni zinga zishyira mu manyarwanda ku muntu wari wabuze iki umukozi wanjye afata igiceri cye 150 kugira ngo azane n'amani ntaho Imana itakura umuntu. Jyewe bibabwira sinababwira ngo iki nigize kuba umugabo wanjye ubwe ahembwa akangenera umushahara wa 500 ntacyo nkura ndi mu rugo nonsa gusa. Ntago ari rasiyo yanjye kwireberera. Vuga ngo vuga ngo kwiyita. Ntago ari rasiyo yo guhaha. Nuvuga ngo yaramembaga. Yahembwaga amafaranga menshi. Reba aho Imana ishobora ibaze kuvaho hano ukagera wifuza amafaranga 1000 igiceri. Aho ushobora kubyara umwana wa mbere umugabo aragenda atumiza imodoka ya golf niyo yamembye ku mwana wa kabiri. Imana igakuraho ngaho oya wikoma amashyi. Urumva iyo Mana ntihazagira umuntu kwirataho. Reka nkubwire ntihazagira umuntu kwiyemeraho. Ntihazagira umuntu kugira ngo nta kitashoboka. Kereka utari umuntu cyangwa hatari Imana mu ijuru. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Ana ngamaze gusubizwa Imana imuhaye icyo yashakaga araririmba ngarangije abwira Uwiteka ngo ni Imana ikura ku mukungugu igashyira hehe. Imana nahitakura umuntu nanahitamugeza kandi yaguhanana ikagushyira hasi cyane yarangiza ikagukoresha icyo ushaka ikakubumbamo icyo yumva yifuza cyaba igikoresho kibi cyaba icyiza cyaba icyo bakanagira cyaba icyo bashyira ku meza bakakiriraho cyaba icyo bashyira mu gikoni bakajugunya cyaba icyo bakagura n'inuza bagashyira muri puberi yakubumba iko ishaka. Yesu ashimwe. Haleluya. Impamvu ngo waye buno buhamya ndagira ngo wumve ko Imana igitegeka ibihe ku buzima bw'umuntu. Imana igihindura ibihe byari ku muntu. Imana igikuraho ibintu twebwe twibaza ko bitashoboka. Twebwe tubona tukavuga ngo nta nzira. Twebwe tubona tukavuga ngo ntabwo byashoboka. Nta nzira, nta cyerekezo, nta mwene wacu, nta data wacu, nta mama wacu, nta anko, nta anti, nta nshuti. Yewe haleluya. Ushobora no kuba hano usenga wibaza ko n'umushumba wakuze igihe kikamubwira ngo ntunamurebe. Agaca hirya igihe kikamukwibagiza ariko igihe kikagera akavuga ati Jenny bimeze bite kandi uterana buri munsi. Imana iginangira imitima y'abantu. Niyo mpamvu yanagiraga imitima ya Faraho ikamubwira Mose ikabwira Mose ngo genda ubwire Faraho yarangiza ikanangira n'umutima wa Faraho. Yashakaga iki? Yagiraga imbaraga z'Imana zigaragarize he icyubahiro cy'Imana kitazagira undi muntu kijyaho. Haleluya. Impamvu irimo guca muri ubwo buzima bwose ntabwo ishaka ko icyubahiro cyo kizitirirwa undi muntu. Irashaka ngo uyu ubwayo uzayihamirize wowe nayo. Wowe uzayihamirize wowe nayo. Ntuzahamirize Imana uvuga ngo umushumba yaramfashije. Ntuzahamirize Imana uvuga ngo mama wacu data wacu nafashijwe n'ubwenge n'amashuri nafashijwe n'uko nkomeye nshoboye byose. Ntabwo ishaka kuzagira ikindi kintu yitirira. Irashaka y'ubwayo kwihurira nawe kwibaranira nawe ukazayihamiriza wowe nayo icyubahiro cyayo kikazayihabwa izina ryayo rigashirwa hejuru ukuboko kw'Imana kugahabwa icyubahiro. Haleluya. Nta gicyubahiro cy'Imana gishobora kwitirirwa ikindi kintu.